Uzi muna de așa pana, nu muna ta n-a fost gheare. Cum gheare? O, ia da, da gheare. Hello guys, yamakuriya biden show, nize ne komeze neza. Tukura garutse na none. Kandi niba uri mushasha hano, ureke kujya kudukorera subscribe kuriya biden show. Mba, turabinginze, mutubabarire, mudushyigikire, mudukore ama subscribe. Urumva, usharinge video. Abashuti be bayibone nabo babanze kuba badufollowinga, ikindi nababwira kamba mbonereho umwanya wo gushima byimaze abantu bagiye basharinga ama video twari twakoze ubushize. Urumva mwarakoze cyane, ni ukuri Imana ibahe umugisha. Iki ni ikigaragaza urukundo nyine abantu muba mufite, nangwa se ikigaragaza ko ubushyigikiye mugenzi wawe. Nzi ko bikora abantu bakeya cyane, ariko mu by'ukuri njyewe mbashimiye mbikuye ku mutima. Urukundo mwanyeretse n'urunguru, urumva urukundo mwanyeretse n'urunguru. Sinzi wenda ko hari urundi ntegereje, ariko ni ukuri Imana ibahe umugisha uburyo mwanyeretse ko munshyigikira, ko mukurikirana ibintu byanjye, ko nufata video nakoze ukaba wayisharinga ukayishyira hehe na hehe kugira abandi bantu bayibone. Ni ukuri Imana ibahe umugisha, byanyeretse ko munkunda, ko munkurikira. Umva kandi nta shitani mugira, nyagasani nakomereza abandi ndira. Namwe rero niba utarabikora, umva amazi ntararenga inkombe, genda udushyigikire, ushyigikira Biden Show. Urumva tujya tugumya kubereka utuntu twiza. Noneho kanze mbabwira ikindi, ngiye kongera kubakorera indi plank. Noneho ni njye njyenyine ngiye kuyikora ndi serie mwa bantu mwe. Ntabwo ngiye mbabwira ibyo ngiye gukora, ahubwo mumbabarire muyikurikirane murebe. Hano hagiye kuba intambara, urumva. Nanjye ntabwo nzi ukuntu bimeze kugenda, ariko mumbabarire. Iyi video murikurikirane, kandi guys mujye mujya muri comment mumbwire ukuntu byagenze. Niba ubonye hari ikintu twakosora, icyo twakongeramo, aho kugira uhamagara umuntu umubwire ati bakoze ibi bitari byo, bakoze ibi bitari byo, uwo mwanya ufite wo kuvuga wakwanditse, twandikire utubwire. Ntago twebwe comment yari yose ntago yatubabaza, nangwa se ngo tuyitindeho ko. Of course ntago ari ngombwa ngo twumve ibintu byiza gusa, mwakoze neza. Dukeneye no kumva ahantu twakoze nabi, tukabasha kuba twabikosora. Guys, ngaye nguko, mwibuke kudukorera subscribe. Ni ibintu byoroshye cyane, n'ahantu kanda gusa, nta masegonda bigusaba. Bye bye, mumpuri cyane murebe. Ye kuba intambara, uri kumva ya M23 na hehe. Guys, sinababwiye, nababwiye mwebwe mumurikirane, muri buze gusobanukirwa. Urumva, muri kubona ndagiye nitiye aka make up gakeya, nambaye nyine imyenda ningiye mpisemo. Urumva, ngiye kubakinira gakino, uriya mugabo ngiye kumukomesha. Mwebwe mumbare mumurikirane. Guys, tumaze ubu ni saa tanu z'ijoro, muri kubona saa tanu z'ijoro zageze. Ngiye kubereka, kambereke, ngiye gutangirira hano. Ntagazi ngo ndaje no mu cyumba, ntagazi ibyo ndimo ngo ndi gukora iki, ariko niho ngiye kuvuga cyane abashe kumva. Halo, iyo makuru se? Shangi narangije, ubwo mbabarira mubanguke. Uzi igihe nabategerereje? Banguka, usiga imodoka hanze ngiye guhita nza. Ntugire ikibazo, ntago pe, humurange narangije kare. Oke, sawa rero, mbabarira ugire vuba, ushaka kugira dukererwe. Aya niyo masaha meza yo kugenda muri Club One. Ndumva bishushe. Ngaho banguka rero. Sawa kagende ngutegereze. Yego. Dari, nagiye rero. Abaganaga nande? Njyanye n'abashuti banjye. Meza bite? Hariya ntabwo nari nabikubwiye. Ibiki se kandi noneho ukabyara? Nyine njyanye n'abashuti banjye, reka turaza kuvugana ninza, simba?
turavugana neza reka narakubwira yego shabara bagiye kunsiga garuka hano iki se seriye koko ko numva se uri kuvuga uri kumwanga reka data ndabona wagukereye ye kuva ryari soka akedo n'ibyo ndi kureba ndakubwira Nene se ndabara kuntu mpamagara wanareka nigendere numva reka ngende petroza kuvugana ninza Ese kandi kumva umbi wa huko bigize ibintu bya big deal Onse wanyoye Nanyoye ki Shaba nambabarira Tare kandende batatsa ngende gahe Njyanye n'abashiti banje turasohotse Barasohotse Ehe Wow Twiriwe hano Ntabwo yigeze umbwira kuri gusohoke Ubwo se noneho biragufashe birakujyana muri dushe bikujyana kwitegura uragiye Ese wajya mu bintu Icara hano icara hano Icara hano nsobanure ntabwo ndi kumva neza ibyo urimo Ese kuko kandi kumva ubigize ibintu by'ibibazo Kugira ngende no kubanza kukubwira ngo ngusa uruhusa ngo kukubwira ndasohotse niba nta ejo nta kazi mfite Ntabwo ari ibintu byumvikana ko nakwisohokera Ngiye n'abashiti banjye turagarukana Muragarukana turagarukana nabwo ntibashaka gutaha bataha Ako twe twapanze ko uyu munsi twasohoka nyine Ariko abo bashuti se ni bandera Shadda mbabara mbasa amagambo menshi Mbasa amagambo menshi pe Nagiye Kataratu kugenda usohoka, naribi Nta cyabaye umuntu twirirwanye ntabwo mbese ngomba kumenya gahunda zawe Si cyabaye uko biri Ufite konje Yego Kwe kurinda wakomeza ibintu Ushatse kuvuga iki Nese kubwira ndasohotse n'ikibazo Ntisibye nanze gusohoka None si ikibazo ufite n'iki gutandukanye Ikibazo ni ukuntu njye nawe twirirwanye Nkumbwira gahunda zawe None reka data usohotse mu cyumba nta n'urusoni Aka kanya wari wicaye nta n'iminota itanu ishize Nese ko ariko nanjye nari ngibutse Nangwa ahantu hose ngiye ni ngombwa umuntu ajya abanza yakubwira uruhushya nk'uruhushya Ndi iki muri uru rugo Nese njye ndi umwana ku buryo najya buri gihe ngusaba uruhushya ngo ngiye ahangiye Mvugira ngo ndakubaza Ndi iki muri uru rugo Siko ndumvugiye kwigira ibintu by'ibibazo Nkuko mbona wasaze Reka rero nkubwire Data ushaka gutera Reka nkubwire twumvikana Reka ngende ataza bakansananze bakambura urikumva Ninza turabiganira aho ntaje Si ngo Ngo bagusange he Nari mbabwiye baze bamfate Nyine tugende tugiye Helsinki Ntabwo biri bukunde burya rero rwose rero dorutumye narashuhirana rwose ntabwo bikunda ntabwo bikunda se ubuje ushatse kwitwaza iki ko bidakunda kuko nanjye ndakanugiye kuzajya iyo baruko wishakiye nkubwije ukuri ntabwo wava hano kandi abana ariko se urashaka kunyumva uri siriyasi cyangwa reka data ndabona wabyambariye we ayiwe Nese abantu basohotse bambara ute Uzundi musohokeye Tugiye turasohotse nyine Helsinki Helsinki Eee Nyine ndi kubyumva murasohotse Muzu Na kabari ni club ko mbona nabwo bukeye nabo mu kanya bari abafunze Nyine tugiye kubyina n'abashiti bacu Mugiye kubyina Mwaje mukabyinira aha Byose si ukubyina Umva reka nkubwize ukuri Byose ni ukubyina niba mwapanze kujya kubyina ni muze mubyinira mwajya kubyinira yanyu Ampawe, ubwo rero mugiye kubyina nimuze mubyinire hano si imiziki iri abacuranga hano ntihari ndamakajya ubangamira umuntu si ngo kuko nanjye sinjya mubangamira mu by'ukuri sinzi impamvu kukubwira ngo ndasohotse ndi kumva ari ibintu wagize ikibazo uko nambara se kwambara niba nsohotse hano arabona nsohoka gutya muri ano masaha ntakubwiye ngo ngiye kandi niyo nabikora nyine ndi umugabo Ariko ntabyo nakora nyine
ibyo ni ibyawe rero buri muntu ni ibyo urukumva umuntu ni ibyo buri ibyo ni ibyawe ni ko urukumva wowe wabikora urangiye niba kubwiye ndagiye nyine ndagiye ntabwo bivamo ntabwo uri bugende kabisa nese nibaza muri adabwiriye kandi bari baje kundeba tugenda babwire ko byanze oya ndagenda urampakanira se singe ndabwo babwire ko mbyanze noneho ntabwo noneho kubwira ko nta uko nabiteguye n'iki nabwiye abantu baze kuntegereza ngo urampakanire witwaje iki iryo ni ikosa ryawe babwire ko mbyanze kandi noneho ntacyo urenza dare Aideni na Abi nibo bana umuntu abwira akabwira ati bino bino na bino na bino uraza kumbwira se urwo nibyo ngiye mara ubwo ryari ubucucu kukubwira ndasohotse n'ibintu bire unaniwe kumva ejo nye nta kazi mfite wehe ugafite ngenda uryama none se icyo utari kumva ni kimwe ibyo byose yego we Aideni na Abi none ko hari abana ngiye umfatira imyanzuro nk'iyo myanzuro witwaje iki Sobundi ndamubaza niba wumva ko abana ari bo bafatira imyanzuro nawe tugomba kuyateye gufata kuko nawe utangiye kunanirwa kwifatira imyanzuro nawe kwifatira imyanzuro ute ni gute uhaguruka mu nzu saa sita zudi saa tanu n'igice ugiye he nese ejo ko nta kazi mfite kugira ngo mbe hano nkore iki Mana we. Hey. Jesus. Sundi bitangiye ryari gute byagenze gute? Ni izo nshuti ntazi utari no gushaka kuvuga. What kind of friends? Inshuti zimeze zi. N'abakobwa, n'abagabo. Ni ibivejuru izo nshuti zawe ni zimeze zi. Baravanze. Harimo abo bantu bose. Hey. Harimo n'abagabo n'ibivejuru byose ese ibivejuru ziko aba bantu b'ibivejuru nubwo mbona kubatsinda byabaye ikibazo ndareka nkubwire ndagiye ndakumvira umva icara aha vuba ntabwo usohoka hano nyiri muri iyi nzu reka data we waba utangiye kwibona ntago ari uko byagenda muri uru rugo hano tugomba kubaho tubwirana buri muntu azi icyo umuntu ashaka iyo uza kuba wambwiye kare kuri busohoke nakabaye muri ukagenda ariko ngiye kumpaguruka nabo nagiye ugiye aho ese kwa bisa ubundi ngiye byagenda ute kuba ntakubwiye yego wenda ni amafuti nanze kukubwira kare ariko nibo ibyo bimenye tukumva nta kintu nisha ku buryo wabura wambuza kugenda kubera ko noneho rero utabivuze nawe ukaba wemeye ko ari amafuti igihano cyabyo ni ukuri kugumirana mbese ugiye kumfatira igihano ko nandi umwana ugiye gufatira igihano rwose kuri iyi nshuro ndakigufatira ko ndabona ntacyo uzi kwifatira umva wareka nkubwire ndagiye ngaho ufata icyo gihano ushaka siko nkubwiye ndagiye wo ufata icyo gihano utazansuzugura utazansuzugura umva nkubwiye mbabarira umva nkubwiye shene nikise umva nkubwiye neza ubanza ubiyumve uku rwutura amatwi nkuko wari wicaye kuri ino ntebe wowe ubyumve icyo ijana kurutaho urikumva ntushake kunsembura ntushake kunkinisha urikumva niba ubona ibyo ugiye gukora fata ibintu byawe ugende ibintu ni bibiri fata ivarisi yawe winjire mu cyumba upakize imyenda ugende genda usigara n'abana bajye ntaribi noneho izo nshuti zawe zije kugutwara afazari n'umuviyo kubyina mutahane nyine ibintu bigira inzira ntese urumva utwo tuntu ntari twabwira ngo mfate ibintu ugende nusohoka hano n'ingaruka se n'ingaruka Ehe, cyabikoza niba uri isazi ukaba uri mu mibare munsi y'urugi niba uri umuyaga ukaba uri mu mibare munsi y'urugi ibyo ni sawa ariko ntabwo uzongera kwinjira muri iyi nzu njyewe nkiriho usohotse gutya ntabwo uzinjira muri iyi nzu kandi niba ari n'ibyo nahamagara bene nyoko na mama wawe urikumva nkababwira ko dusezeranye ko udeza utashye unsigiye n'abana
Sau nu da gena, stigă de gena.
Ubwo bivuga ngo nanjye rero ndindira
zabibwiye ku giti cyabo yatumva agakino nagateguriye saa kangaka muri kubona ntagateguye neza kubona makeup yanjye natemeze ute ubonye umwanya wo kwisiga gute wambwa ni reka atanandike waza si umuntu ngo twari twicaranye agiye mu cyumba gute ni ukuvuga kuri hata bye bye singo mwakoze.